Kwihana ni iki? Kwihana kuzana ubuzima, ni ubuntu bukiza, aho umunyabyaha yumva neza ibyaha bye, akumva imbabazi z'Imana muri Kristo, afite agahinda no kwanga ibyaha bye, agahindukirira Imana akava mu byaha, afite intego yuzuye kandi agaharanira kumvira. Ibyanditswe byo gusoma kuri iki kibazo ni ibyakozwe n'intumwa igice cya 11 umurongo wa 28 handitswe ngo: Nuko umwe muri bo witwaga Gabo arahaguruka arahanura abwirijwe n'umwuka ati: inzara nyinshi izatera mu isi yose. Niyo yateye ku ngoma ya Kilawudiyo. Ndetse n'ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 37 n'uwa 38 handitswe ngo: abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati: bagabo bene data, mbese tugire dute? Petero arabasubiza ati: nimwihane, umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwa iyi mpano y'Umwuka Wera. Yoweri igice cya 2 umurongo wa 12 handitswe ngo: Uwiteka aravuga ati: ariko n'ubu nimungarukire n'imitima yanyu yose mwiyirize ubusa, murire muboroge. Yeremiya igice cya 3 umurongo wa 22 naho handitswe ngo: nimugaruke mwa bana basubiye inyuma mwe, nzabakiza gusubira inyuma kwanyu, dore turakwitabye kuko uri Uwiteka Imana yacu. Yeremiya igice cya 31 umurongo wa 18 n'uwa 19 handitswe ngo: erega numvise Efurayimu yiganyira ati: waramannye, manwa nk'ikimasa kitamenyereye guhingishwa. Ungarure mbone kugaruka, kuko uri Uwiteka Imana yanjye. Ni ukuri namaze guhindurwa, ndihana kandi namaze no kwigishwa, nikubita ku matako. Naramwaye ndetse nkorwa n'isoni, kuko nari mfite umugayo w'ubusore bwanjye. Ezekiyeli igice cya 36 umurongo wa 31 handitswe ngo: nibwo muzibuka ingeso zanyu mbi n'imigirire yanyu idatunganye, kandi n'ibibi byanyu n'ibizira byanyu zabatera kwihinyura ubwanyu. Abikorino ba kabiri igice cya 7 umurongo wa 11 handitswe ngo: aho nimurora ako gahinda ko mu buryo bw'Imana, uburyo kabateye umwete mwinshi ungana utyo, ukabatera kwiregura no kurakara no gutinya n'urukumbuzi n'ishyaka no guhora. Muri byose mwiyerekanye ko muboneye muri ibyo. Ndetse na Yesaya igice cya 1 umurongo wa 16 n'uwa 17 handitswe ngo: nimwiyuhagire mwiboneze, mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu biva imbere yanjye, mureke gukora nabi. Mwige gukora neza, mushake imanza zitabera, murenganure abarengana, mucire imfubyi urubanza, muburanire abapfakazi.